itafari rimeze kuri ya rwose nyagasani ko imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose kakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Uhuza imbaraga mu kwishakamo ibisubizo abanyarwanda amaze kubigira umuco. Inama mpuzabikorwa mu karere ni imwe mu zitanga umurongo mugari kandi ku nzego zose zifite uruhare mu gushaka imbaraga zigera ku ntego runaka. Mu karere ka Gisagara kuri uyu wa kabiri inama mpuzabikorwa nibwo yabaye intego ari ukwisuzuma ngo hafatwe ingamba zo kwimakaza imibereho myiza y'abaturage. Reka uyu munsi turebere hamwe iby'iyo nama mpuzabikorwa y'akarere ka Gisagara. Diteo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese. Inama mpuzabikorwa ni inama ihuza abafatanyabikorwa bose mu karere hagamije kwisuzuma ngo hafatwe ingamba zo kwihuta mu bikorwa byose biteza imbere akarere mu nzego zose haba mu bukungu imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera mu karere ka Gisagara. Inama mpuzabikorwa yateranye kuri uyu wa kabiri tariki ya 30/2018 maze ihuza inzego zose kuva ku mudugudu kugera ku karere. Iyi nama yarimo kandi ibigo byabo bya leta, amadini n'ibindi byigenga. Inama kandi yanitabiriwe n'ubuyobozi bw'intara y'Amajyepfo. Ese iyi nama yari ifite intego ki? Inama mpuzabikorwa y'akarere ka Gisagara inama yari ifite intego yo kureba imibereho myiza y'abaturage muri rusange n'uburyo twafatanya n'inzego zitandukanye zireba umuturage kuva ku mudugudu, ibigo, amadini, inzego z'umutekano kugira ngo turebe uburyo twakomeza kwihuta nk'uko mubizi turi mu rwego rwa social transformation. Ntabwo rero umuntu ashobora guhinduka abantu bose bafitemo uruhare badafatanyije. Iyi ngiyi ikidusigiye ni uko tugiye guca umwanda. Ikibazo cy'umwanda icyo ari cyo cyose kigomba kurangira n'iki gikomokaho. Ibi nanone bikaba mu myumvire, ni urugamba ruhoraho, bikajya mu myumvire ya buri wese. Kuko kuba meya yaba avuga umwanda akumva ko agomba kuwurwanya, umuyobozi w'umududu ntacyo arimo gukora, uw'akagari atarimo kubikora, ntaho dushobora kugera. Nicyo rero twazaniye buri wese harimo inzego dufatanya zose. Mwabyumvise ko ari uw'ingabo, arabishinzwe, polisi, immigration, umuntu wese ukorera aho ngaho ufite uruhare mu iterambere ry'umuturage, umupadiri, umushinzwe koperative, wese akaba afite uruhare rwo kubireba. Icyo rero twemera ko ari cyo kizatuma tubirangiza burundu. Abitabiriye inama bose umugambi n'umwe wo kurwanya umwanda kandi bahereye mu muryango. Aha biyemeje kwegera umuryango ku wundi bagafatanya mu kwishakamo ibisubizo ndetse byaba ngombwa bagakoresha imiganda igafasha abanyantege nke. Ino nama izi mpanuro dukuye hano tugiye kuzishyira mu bikorwa twubahiriza gahunda yo kurandura umwanda burundu duhashya bwaki burundu kandi tukabikora vuba kugira ngo dutabare abaturage bafite ibyo bibazo kugira ngo bave mu ibyo bibazo. Mu by'ukuri rero tugiye kurangiza burundu mu byumweru bitatu turaba turangije ikintu kijyanye n'abaturage badafite aho baba n'abana babana na bwaki n'ubwiherero. Tukubaka amatuwareti meza kandi afite isuku kandi asakaye ari mu cyerekezo. Ingamba nkuye muri izi nama ngiye kwegera abaturage umunsi ku munsi. Ikindi kintu nkuye muri iyi nama ni uko tuwarete mu mudugudu wanjye zari nkeya zisobanutse, nihaye icyumweru kimwe yuko tuwarete zose nzaba nageze ku ntego 100%. Ngiye kwegera buri rugo ndeba tuwarete imeze nabi cyane, mbigisha inama z'uko tugomba kubikora
utishoboye nshyireho imiganda tubumba amatafari aho tubuze igiti tutange raporo baduhe inkunga muri inama mpuzabikorwa kandi imigwa karere ka Gisagara kasinyanyanya kwa perezida wa Repubulika nayo yahawe umwanya uhagije ngo hari guko yakwihutishwa kandi gira uruhare mu mpinduka nziza ku muturage ariko nawe abigizemo uruhare imwe mu yarebweho cyane harimo ubwisungane mu kwivuza aho intego ari ukubigeraho 100%. Abageze ku muhigo neza kandi imbere barashimiwe ndetse baba bandebereho mu bandi mwabonye ko dushimira abo z'imidugudu bagize mitiwe dufite umudugudu wiyemeje ko uzajya ubu wa mbere mu gutanga mitiweri icyo ni icyerekana rero imihigo urwego igezeho aho n'umuntu udahembwa avuga ati abaturage banjye ndifuza ko bagera kuri uru rwego undi nawe akavuga ati girinka ndashaka ko bitarenga uyu mwaka buri wese adafite inka iyo myumvire rero niyo dushaka ko buri wese ayigira n'urwo rukundo ku baturage kubuyobora kugira ngo bave ku ntera iyi n'iyi bagere ku yindi tubona ari ikintu iyo twahuye nk'uku ari ikintu gikomeye nk'abayobozi twongera kwikubita agashyi tukavuga tuti kuba umuyobozi w'umudugudu ashobora kugera kuri uru rwego jye ubihemberwa jye mukozi ubifite mu nshingano nkwiye kuba ndi ku rundi rwego abitabiriye inama ibanga mu kugera ku ntego basanze ari gukorera hamwe nk'itsinda aba batangaza ko mbere bakoraga nk'abanyamwigendaho bigatuma usanga imbaraga z'inzego bafatanye umunsi ku wundi batazitaho maze bikabaviramo kutagera ku ntego ku gihe cyangwa rimwe na rimwe ntibanazigereho icyo nkuye muri iyi nama nuko nakoraga njyenyine nkavunika cyane ubu ngiye gufata abagenzi banjye twice amatsinda tumara kwica amatsinda tugabana amasite ibyo bizamfasha cyane kugera ku ntego ikigaragara muri icyo muhoye muri iyi nama nuko mbonye ko banyibukije ko akagari utakaye uri wenyine ugafatanya n'inzego no gukoresha inzego dufite mu mudugudu ni nyinshi mu by'ukuri ariko ntago twazikoreshaga mu buryo bukwiye icyo mbona rero nuko ngiye kwegera abayobozi mu mpande zose hanyuma tugakora amakipe tukagabana ziriya ngo gabana ingo zihari mu kagari tukagenda dusura urugo ku rugo tureba icyo atujuje mu byo batubwiye hanyuma tukabasha kubikemura imibereho myiza y'abaturage bacu rero dushinzwe umunsi ku munsi icyo numva ngiye gukora ndetse kurushaho ariko twara dukora tukamenya tubajya bacu bafite ubuzima bubi tukanabafasha ariko tubonyemo gukorera muri timu ku buryo hazamo imikoranire mu nzego z'umudugudu mu kagari tuyobora ikindi nabashije kubonamo nuko muri no gahunda yacu yo kuzamura imibereho myiza y'abaturage hagomba no kuzamo gukunda abaturage bacu gukurikirana umuntu ku muntu icyiciro ku cyiciro unareba icyo buri muntu asabwa cyangwa inkunga akeneye uruhare rw'abaturage mu ishyirwa mu bikorwa ry'ibakorerwa ngo niyo nzira nziza iganisha ku kwesa imihigo mu karere ka Gisagara ibi umuyobozi w'akarere ka Gisagara nibyo aheraho asaba abaturage kugira uruhare rutaziguye mu bibakorerwa abaturage ba Gisagara iki ubutumwa twabaha nuko ibikorwa byose ni ibyabo ntabwo rero umuntu yakubwira rimwe kabiri kubigufitiye inyungu ngo wice amatwi ni byiza ko buri muturage yumva ko ibintu ari ibye twe nk'abayobozi ahubwo tubereho kumwunganira umuntu uza kukunganira rero ntago ari we ukujya imbere ni nk'umuntu waje kuguha umubyizi mugiye guhinga ukamusiganya kandi aje kuguhingira iwawe numva ari urwo rwego abaturage dukwiye kubyumvamo noneho bakatworohereza kugira ngo ibyo gahunda zanjye kwa perezida wa Repubulika duteganya kubagezaho yadutumye cyangwa se imigambi bafitiye ibashe kubageraho mu buryo bwihuse reka Gisagara ikomeze ibe ku isonga mu kwesa imihigo nk'imbanzabigwi ibi byose ni umusaruro w'imiyoborere myiza imbanza y'ubwiza Gisagara zishima kandi zagizemo uruhare reka mbashimire mwe mwese mwabanyaraka mu kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara ukeneye ibisobanuro birambuye kuri ikiganiro wasura urubuga rw'akarere ka Gisagara www.gisagara.gov.rw Jenerali Theo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese